Ikaze na none muri box office yacu kuri uyu munsi ni kamakuru yacu cyahere hano mu Rwanda. The Loser ni filme y'imirwano yamenyekanye cyane hano mu Rwanda cyane cyane bitewe n'imirwano irimo. Iyi filme kandi ikaba yarakozwe n'abanyarwanda ndetse ikorerwa mu Rwanda. Iyi filme rero amakuru atugeraho nuko haba hagiye gukorwa igice cyayo cya kabiri. Kubw'amahirwe twahuye na nyirayo ariwe mwanditsi wayo ndetse akaba ari nawe ukina ari protagonist cyangwa so tuzi nka tipe hano mu Rwanda. Akaba akina yitwa Lucky. Sasa reka bisa sinabishaka. Daki, daki. Daki. Salam mzee. Twabavugisha se? Ah, nta kibazo. Ah, ndabona uri kumwe n'ikipe yawe y'abasore ba. Yeah. Ngo Deruza ariko yabigiye kugaruka. Deruza kabiri yabigiye kuza. Ah, Deruza kabiri giye kugaruka. Mm. Kubyo rwose mwayitegura byatewe na feedback z'abafana bacu. Mm. Bagiye bayidusaba that's why tuvuye mu nama gatoya ubu turimo turatrasa dutaha dutembera ariko ntabanga igiye kugaruka. Aba bose bazaba kirimo cyangwa bimeze bite niba atari ibanga? Nta byinshi twavuga wenda kubijyanye no kuba bagaruka ariko kuba utubonanye nabo ni ikindi kintu gishobora kugaragaza yuko maybe bishoboka kuko turacyari mu biganiro nkuko mbikubwiye tuvuye mu nama. So ubwo rero turi kuyiganiraho ariko si nibanga yuko bagarukamo bitewe n'ubutunze neza kwari. Iyi filime yaranzwe n'utuntu twinshi tutamenyerewe muri filime zo mu Rwanda, yaba mu mirwanire acting cyangwa mu miyoborere directing. Byaduteye kwibaza igihe ibi byose byakozwe n'uko byakozwe. Deruza igaragara b'imirwano isa naho ari ya nyayo. Ese iriya mirwano kuko ni ya nyayo, hari indi myitozo mwakoze kugira ngo muyigereho cyangwa ni ibintu mwakoreye kuri teretu byabajemo? Filme yose isaba kwanza kuyitegura, navuga nk'aho ntabwo ari imirwano yahise ibera kuri tere. Icyo gihe twaritoje, twitoza n'igihe kinini kamemo nk'uko wabonye fighting zirimo ari ikintu kitamenyerewe muri filime nyarwanda. Bisobanura ngo twaritoze tunitoza ndabyibuka bigeze mu mezi atatu dukora coordination stances z'imirwanire, punching, imigeri, ibiki. N'ikintu kitoroshye rero navuga nk'aho twakoze, ntabwo ari ibintu byahubukiye ngo bize tubikorere kuri tele. Twabonye ari we muntu wari ufite imigeri irambutse cyane mo hariya bo niba ntibeye. Uri mu bantu bari bafite imigeri irambutse cyane hariya. Niko byari biri gusa ariko byose tubishesha bari dufite directing nziza kabisa kubera ko byatunejeje. Kuko twebwe ubwacu tugitangira twumvaga ari ibintu tutazashobora. Twareba uburyo director atubwira ati twari gukina ibintu tukabona ni ibintu bigoye byataye. Gusa ariko twebwe twishyiramo icyizere director ari kudushyiramo. Turagenda tubikora mu mezi atatu ibintu biza. Uyagumanye itashitani deni tatu kuri seyi
No, no, but Coco, but to listen, but the young Hora, no, but is the Bible is a makeup. I go, no, no, using a makeup. Haraka Nazani, Nazani, Sibjo, Gatuma Bantashtan, Nazami, me too. I could be having only your Changwa Changwa editing. I am not editing. Need the windy monje, we call it trip. Harahantu filime irangira uguye mu manga. Bera bintu nibyo cyangwa ne editing. Buriya hari ikintu hari abantu bamwe baba urufunguzo rw'amayira y'abandi. So director twa dufite iminsi twabaye. Twageze hariya uziko iri asene ubundi byagomba kugwa mu manga ariko itameze. So byageze hariya director aravuga ati nawe ugomba guhanuka hano. Deva, iminota 20 kuri set. Twakoreraga kugiye, twagera kuri set saa moya n'igice tugatangira. Ndavuga ati nimba umuntu yaranyizeye akama script. Ari kinamo nkanye. N'ikindi buze gukora ngiyanga n'iki gipassing ati noneho bibe byiza bibaye nkizemo akarusho kanje nk'umwape. So byaranshimishije, nafashe risk. Director yanze kubyumva abyemera atabyemeye. Gusa nubwo iyi filime yakunzwe cyane n'abatari bake, bamwe mu bakinnyi bakunzwemo cyane filime yarangiye bapfuye. Ibyo rero byatumye tubaza Muhindo wayanditse niba bitazagira ingaruka kuri iyi filime Deruza ya kabiri igiye gukorwa. Ikaba itarebwa cyane cyangwa se ikaba itakundwa cyane nk'iya mbere. Bishobora kuba ikibazo ariko nanone ndumva atari ikibazo twakagombye gutindaho. Feedback zose z'abafana bacu bagiye badusaba aba basore. Shitani afate. Shitani mwumve nka shitani. We ndashobora kuzazuka akaza ari umuzimu. Urumva? Iyo ni indi character umwanditsi wa gushyiramo zakabi. Pericove now. Astro Boy. Yaguye mu manga ariko nta wabonye feedback essay yarapfuye. Cyangwa se ntawagarutse ngo arebe yaregutse cyangwa se yarapfuye. Maybe aho ngaho murindire amatsiko muzayamara. Ariko nka Isa ariwe tonto kina muri Deruza rimwe ari tonto we mwabonye yuko atapfuye afite amahirwe yo kugarukamo. Gusa abandi bashobora kwibaza ati aba babiri noneho bo twahujwe gute bagiye mu nama gute. Aho rero niho hazabera igice cya kabiri kuba mwagikunda. Kuva twahuye turi kuva mu biganiro ntikigaragara yuko bashobora kugaruka kuko ntabwo twaba twagiye kuganira gutyo gusa. So mara kwandika kabiri nagize igitekerezo nkurikije n'iby'abafana bansabaga mbona koko birakwiye yuko izi karakteri ntazitakaza gutyo kuko ni karakteri zigaruka bambazaho cyane ku buryo na director nawe ubwe iyo tuganiriye agenda ambwira uburyo feedback nawe zigenda zimuzira. Avuga ni noneho tuzabyigaho turebe ukuntu izi karakteri iziyerima zagaruka mu gihangano. Rero icyo naba mbabwiye ntabwo kuganira nabo ari nacyo wasanze turi kumwe nabo byatanga umusaruro w'ubusa. Lucky. Ni wa muhombye. Ikintu nkunze ni ukuntu wagize imbaraga zo kurwana n'ikipe yanjye. Ntabwo nari nzi ko hari umuntu ushobora guhagarara imbere y'ikipe yanjye. Umunsi ugiye guhura n'ikipe yanjye yose. Indwanyi za mbere muri aka gace. Tutibagije aho waba warahuye nabo. Gusa biriya ntacyo bivuze. Wari we wese hano muri iyi kipe ashobora kubasha. Uri tayari ngo umukino utangire? Nimwe birara mwayogoje abantu muri karitsiye. None muratinyutse mukora kuri mushiki wanjye. Aya ni amakosa akomeye cyane mukoze. Kibuga ni cyane. Wongera rwana kandi nanone ntumbeshye.